bahuriye he nyine wanze kumbwira ariko iyi mariye ni mu matariki 26 menye ibyo nawe 26 Nicyo kundira kwizera Olivier umuzamu wa mbere mu gihugu cyatumye muhitamo mu bandi basore bose bari i Kigali no mu Rwanda ukavuga ngo mutima wanjye muhaye kwizera niki umukundira kurenza ibindi ne ndabutsuza nta kibazo abakinnyi benshi nyuma yo kuva muri Cameroon Yves yateye ivi kimenye Yves yateye ivi umunyezamu umugenzi w'umugabo wawe Kapiteni wa AS Kigali Nsabimana yateye ivi Jacques Tuyisenge yateye ivi ni benshi mwebwe ubukwe ni ryari Oye kasi episode niko nitwa rekanezere ko umeze neza cyane gukurikira igana bya Max TV umunsi ku munsi nezere ko umeze neza cyane wherever you are aho uri hose hirya no hino ku isi abashuti bacu bari hirya no hino muri Canada muri America i Burundi muri Congo nori Kivu nezere ko umeze neza cyane ndetse n'abanyarwanda bari hirya neno twicaye kuri Karisimbi Hotel ahantu hasa neza inama ushobora kwakira abantu bawe ushaka kuruhuka ibyumba bisa neza service nziza buri kimwe cyose ugisanga kuri Karisimbi Hotel waba uri hanze muri Canada muri America ushaka kuza Kigali waza kuri Karisimbi Hotel ukaruhuka neza nta ninyo nivuga ngo nwe muganga meze neza meze neza na kibazego urasa neza nuko urakoze cyane niki kiri kugusiza ngo nta ninyo nigira ngo nwe ariko byo ndabona ni lokasi ari nziza seza wabonye ameze neza faratuje naho gusohoka umukobwa wakwakiriye wabonye neza cyane umusore umuntu wanyakiriye ameze neza cyane umukobwa mwiza cyane w'icyuke yes kuri Karisimbi ni heza seza cyahameze neza cyane kuwaza muri first date cyangwa se kuwazana n'umukunzi wawe bwa mbere byawe bimeze bite Yewe uyu muntu nyine aramutse haje gambere byarabaye first date yabimeze gute yaba risaba nyine na hantu hagaragara neza na rusaku n'ibintu byiza cyane nakunze ukuntu useka Nelson unaseka neza uri ku Nelson wana anyway murakoze cyane niki kunda we ku mubiri wawe aparama hano tubona Ego ndikunda wese. Oya igicukunda kimubere. Sinavuga iki? Wandi kirenge cyane. Ikirenge cyawe uravanamo we. Oya ngundi kirenge cyane ndabizi. Uko ubona hano ku ntoki ameze. Niko naho hameze. Niko naho hameze. Reka ndebe intoki zawe. Ntabwo nabirenze. Uko nyine. Ufite inzara nziza. Murakoze. Kwambaye impeta ebyiri. Kandi hano wamo. Fashion. Ukunda fashion? Yego. Yo, abantu bakubwira ko bakunda iki kuri face yawe. Face yanjye. Bamwe biterwa nuko umuntu wenda kubonye, arakubwira amaso, arakubwira visage yawe. Abenshi bakubwira iki? Abenshi bambwira ko seka. Ako njye ntabyo mbona. Ukuseka rero ni byiza cyane. Murakoze. Biteze. Ya ni byiza meze neza nakemeza. Umwaka ushize? Wagenze ute? Ego mwamezi. Umwaka ushize. Yarakazi yazi nako byari bibi. Byari bibi birese ko njye ntago byangize ingaruka cyane ariko muri rusange nk'isi yose ntago byari byiza. Aho ku giti cyanjye navuga ko ni nkaho byabaye byiza kuri njyewe kubera ko niwo mwaka nsa nkaho ari wo nagaragayemo mbasha kuzamuka ngo mbe uwo ndi buvuko ya ndashima Imana cyane na kibazo umuturanye rero cyane urukundo rumeze neza ya urukundo naryoshye urukundo rugeza rameze gute ngo bazanye n'uburungi ahubwo
mva season ya kabiri yo noneho nibwo biryoshye cyane muzamurihe noneho yego ko mwa urukundereza wowe ujya kuri YouTube rebe urukundereza rugeze hano hari ndi muka cyane rwose ahantu kure cyane karabutone wari gatoga pana wari mukumbe gatogo ari mukumbe ari muri muri casport ese ni bihe doko bimera bite kujyana n'umukunzi donc umukunzi w'umuntu sangiza abantu biba bimeze bite uba wumva ari byiza uri comfortable umva nta kibazo pe bitandukanye se no kujyana n'undi muntu usanzwe muri sport ikiza nuko uwo muntu umwiyumvamo nta kibazo wenda tuvuge ushobora kujya gukora nka abdomino sibyo nawo muntu ukora abdomino ukora abdomino ego reka ndebe unawe tubyibwira biragaragara ukora abdomino ndazikora rwose urakomeye ndakomeye cyane ze neza na bintu by'ibinure na bintu by'ibinyanyanze aya na binyenyanyanze na binyenyanyanze ni kuvuga ko umuntu like nyine mwisanzuraho akagukoresha neza ariko yarundi ushobora kumutinya nyine kawe subara byemera aramfata ute nuko nguko nyine ntari bumfate mu mayungo yungo ndivuze kumva isoni ushobora kugira isoni cyangwa ndivuze kumva bihindutse kandi atari uwanjye uko nyine ukumva nyine hari ukuntu utamerewe neza ushobora kumva ko nyine ntago ubumva bisanzuye nkuko abiri kumwe n'uwawe ninde warukumbiye muri filime buturanye umuko nyine n'abandi nari mbakumbuye nyuma ya lockdown ariko umuko nyine nawe nari mukumbuye umuko nyine wari mukumbuye umushuti wanjye byatari nari mukumbuye kumubona twaravuganaga ariko nari mukumbuye nishya akunda kuvuga kikagusetsa kikansetsa muri filime cyangwa mu buzima busanzwe sekera muri filime amagambo ye nibuka sene avuga ngo uyu mukobwa ni ishyano ni ishyano ngo ni icumu nashatse guturika ngo nseke ubundi ubusanzwe ujya umuntu agutuka ngo washyano we kumva ko aragututse nyine ni ikintu kibi ariko yaravuze ngo ni ishyano kanza kumva ko aranutse se cyane anyway yarabwiye ngiye yarabwiye ndabasa aranutse nyine none yongeraho ngo icumu nyuma rero ndirengagiza nyuma nibwo naje kubona ko kumenya ko abafize umukobwa mwiza nyine eh abakubwira w'icumu ni icumu nuko ngubwo nyine igamere wowe banje kubabara oya ntago nababaye like nyine nabyibajijeho ariko nimaza gusanga ari byiza wa mu muturanye witeriteye gatogo muganga ariko bura kugira kuba muganga uri mwiza wasubira nibibazo zawe uri mukobwa mwiza witeriteye umusore birashoboka kubundi mu buzima busanzwe birashoboka kuko bibaho jambibona jambibona umuntu akiteretera undi ariko nabo ndabona umuganga witereteye umurwayi nkuko byambayeho nanjye nabonye biba nuko byaje byanjemo nyine byiyumvamo byabye kuba yuko ukunda umuntu ntubimubwire kuva wabaho uyu munsi bikaba byaranagiye ariko warigeze kumukunda ari umusore ibana ukavuga ati uyu musore ndamukunda koko byarabaye ariko gerageza kubirwanya ntabwo nabimubwira nanga umuntu wanyuzamo ijisho waramukunze uraripfana urashira pe ahubwo uhita ureba uburyo umujya kure iyo mwahuraga narabyirengagizaga ko niyumvamo mwarakoranaga mwariganaga mwari muturanye yari mushuti wanjye twari duturanye mushuti wanjye duturanye hakubu yagiye hanze cyangwa wishakira umwana twakuranye ni umwana mwakuranye twarakuranye ariko tuza gukura twese turatandukana twari inshuti ako yagiye hanze hari nka ryari icyo gihe wari ufite nk'imyaka ingahe ni kera hashize igihe cyane gusa ntabwo ari igihe kinini
Bibiri na cumi na gatanu nabiri na cumi na gatanu yo muracyavugana turavugana ariko si cyane kubera amashuri nyine amasomo bimwe yose aba ari bizi wese aba ari bizi ubundi umukobwa yibwira umusore ko amukunda n'umusore yibwira umukobwa ko amukunda ari ukunda rero afite amahirwe yo gukomera nehe n'umuhungu ubibwiye umukobwa je ni ko byo umukobwa akakubwira ko agukunda ura uvuga baza kamera mande barabikubwiye bakubwiye ko bagukunda ngo kandi urukundo rwarakomeye courage icyo nzicyo nuko aramupinga eh umusore apinga umukobwa abamupinga shaba bijirisha kubera iki kubera ko numva ko abakobwa nyine ya niterambere n'umuco niterambere niko mbyumva umukobwa kugira ngo azabwire umuhungu kamukunda biva kure nyine ariko mw'iki gihe nabonye basigaye babitinyuka umukobwa akabimubwira hariho nabonye ya propose se ko bitaciyemo ariko nyine urabona ko umuco hari ikindi kintu wiyongereye abakobwa basigaye babwira abahungu si ibintu byiza rata ni byiza kuko ubufashije amarangamutima yawe ariko ari je bitagaragara neza bitewe n'ukuntu nyine mu muco wacu bimeze twatunze kugenda uca ku ruhande umugurira akantu nabonye ufite n'ibintu byinshi cyane uvuye kugura kandi nabonye ibintu by'abasore inkweto ni y'umusore ndabivuga none inkweto y'umusore ni y'umukobwa bitandukanye none se uzambara congo iyi ngozi ugiye kuyama ubonye congo hari ingozi Nasubije mu kiganiro n'isoko. Mvuye mu isoko nyuzeho. Neze kuguza ingozi. Ntabwo ari ingozi. Urebe neza. Urebe neza ni inkweto yanjye. Ntabwo bishoboka kandi njye mu nayibanamo kayiza. Yego. Shyiramo imiyaga wana. Oya nibyanjye ni uko. Neza. Ntabwo nakureze. Karabutoni. Shiri wawe mwahuye muti. Ni leo life muhura bwa mbere kugira ngo nyine uje muri projet ye baramamagaye ni nge gukina barambira gusa ntago nabyimvishaga ya nagiye nyine ntago byari ibintu birenze nagiye yo babonye performance yanjye mu indi filime and then bazaza Natasha series babonye performance yanjye muri iyo filime bangira icyizere bamamagara nyina no mu muturanyi nuko nguko uhura nawe bwa mbere urasanzwe uri umufana I was so excited are you sure ntabwo nabyumvishaga kuko numuntu nsetsa muri seburiko naravuga ati uyu muntu mana yanjye duhuye byonyine kumureba naseka sibyo ariko finally turahura ntabwo nenzi ko iriya filime ariye nzi ko ari nk'iyo undi muntu we akina mu gutyo gusa nkuko akina muri seburiko noneho duhuye ndabanza ndamwitegereza banza kwimaganya ndabona ko ndi kumureba ariko sinzi ukuntu nabivuga noneho bakimara kuvuga rero ati noneho murahuye banongera noneho kugiye gukinira ishyirwe noneho ntago nabyumvishaga nta narore natekerezaga yindi gusa ntago natekerezaga nabwo ko ariwe tugiye gukina numvaga ari undi muntu bamugwaye avuga ati noneho umuti urakoze oya ntago akarego uvuze gutyo waba umugira waramugiriye crash karibu ariko kandi njyewe na karibu uri kumva njye ni aka crash rwose ni kereka na karibu oya nanagato nshamuga karibu oya ni ukuri ni akarimu uzi ukuntu noneho kaba kagaragara mba mbona nka wese noneho yego karakuze oya impamvu muri filime nyine ugomba kujyamo neza neza nk'umukinnyi mwiza umukinnyi mwiza akapana ku bintu bya crash reka warubizi akazi kehita gapfa warubizi ko yubatse nari mbizi neza kuko murumuna w'umudamu we twize ku kigo kimwe yigeze kubitwereka
muri tangazamakuru byaragaragaye nari mbizi warobizi iyo uza kubutabizi kuri uyu mubona aragusetse iyo muhoya aragusetse muri seburikoko akubwira ati rero muganga buriya tuze kwinywera gafanta tuvuye mu kazi ni mugoroba ahubwira ati nyamara buriya nubwo ngukunda muri umuturanyi buriya rero kanarimo akareka byagenda bite wabyemera cyangwa ntabwo nabyemera kubera iki ko ntabyiyumvamo kubera kutabyiyumvamo ntabwo nabyemera kuko nabyiyumvamo mu buzima busanzwe indoto zawe ukiri umwana donc uri gukina filime ariko birashoboka yuko indoto zawe ukiri umwana zamuzika indoto zanjye ni ukugera kure ngakora cyane like nyine nkaba strong woman strong woman wow strong woman with a strong bag with a strong word everything ifite na bag nziza by the way murakoze cyane yaramenze ni ukuri ngomba guheba ukanajyanisha na telefoni nanjye nuko mbibona nakubwiye ko nkunda fashion seko nyine biba bigoye sibyo ariko numvaga ko nzaba umukinnyi urenze international nkagera kure umukinnyi w'iki wa film umukinnyi wa film cyangwa uzaba ukiri umwana ubundi nakuze ntakubeshye nakuze numva nzaba umuprogrammeur urenze noneho ndabikunda cyane nza no kwiga software nize software development nibyo naje kwisangamo ako nubundi narabikundaga numva nzaba umuntu urenze mwibyo ngibyo ariko nkabifatanya na business ubucuruzi bwa online izo nzo z'uburere zigeze hehe cyangwa harimo izamaze guhonyorwa burundu umugani w'abantu oya ntago zahonyorwe zahonyowe gusa ndacyabirimo uracyabirimo ukiri umwana wakundaga iyo mikino cyangwa se nakunda nyiri umwana nyibenye ubwenge nakundaga football nakubeshye nakundaga football manage washobora no kumbona njye njyenyine n'umukobwa uri gukina mu bahungu uri gukina umupira mu uri umukobwa natorotse ko nari n'umwana umwe njyenyine n'umugo urabize kera ababyeyi bakagufungira nangu ryame uri imfura ngatoroka uri imfura mu rugo ukanatoroka kandi uri imfura ukabona abana hanze bari gukina ukaguhamagara tubaje ugakina nkagenda ngakina football iki abo ngeze sixième primaire ko sixième primaire nanakiniraga ikigo ako ntago nari umukinnyi urenze ntago ari umukinnyi urenze nakundaga football ako ngeze muri troncombe na basket nza kwireba mbona nayo ni nziza ndayikunda ubu niyo nkunda nako byose ndabikunda urabikunda kubera icyo ubifatanya byose ubu ngubu bifatanya byose football nuko ariyo niyumvagamo kuva kera basket naho nayo narayikinye ubu ngubu njyanyuzamo ajya gukina football wavuze ko ruko ari mu fiance ubwo na fiance fite mbabari ari metu mbonana okay reka kwe football wavuze ko ruko ari mushiri wawe aya nukuri ku imana nago nkubeshe naga ariyo mpamvu no mu rugo barabizi kwizera meze gute kwizera uri vishye umunyezamu wa mbere muri iki gihugu ubihakana nteribuye umunyezamu wahesheje abanyarwanda ibyishimo ariko umunyezamu watumye abanyarwanda barira ku mikino wa Guinea ubwo yarenganaga ameze gute anyway kwizera ameze neza nta kibazo ameze neza muri ko kuvugana ryari kare twavuganye kare mwavuganye ameze neza kwizera mwahuye ryari mwahuye gute ashize igihe kinini nagari cyane urukundo rwo rumaze igihe kingana iki mwarahuye murabanza muramenyana mu bishuti nshobora kukubeshya naze naguze igihe wamwemereye ko umukunda naguze igihe wavuze ngo ndamukunda ndakizi icyo gihe rero ni ryari nibanga igihe wamaze mukundana kiri hagati y'umwaka kiri munsi y'umwaka ntabwo umwaka urashika ntabwo n'umwaka uragera amezi atandatu amezi atandatu umuserebura ni ntabwo ari amezi atandatu menya ko atari umwaka utarashira mwishimira igihe mumaranye ryari mu kwezi mu matariki ya 2020 2020 mwahuriye he nyine
wanze kumbwira ariko igiye mariye ni mu matariki 26 menye ibyo nawe 26 nicyo kundira kwizera Olivier umuzamu wa mbere mu gihugu cyatumye muhitamo mu bandi basore bose bari I Kigali no mu Rwanda ukavuga ngo mutima wanje muhaye kwizera niki umukundira kurenza ibindi ne no muntu uri humble utuje ntaga samara ya nibyo ngibyo by'ingenzi donc nta samara gute nta twika mugani akite byo gutwika bazashya bakongo ke bihorere like ni nibintu byinesha sinzi kunabyita ariko nubona umuntu ashyushye kabona every Brican kosa cause ala posting the idea kobagashi nyine sinzi aratuje ntago ahinda cyane ibintu byose ubone yabihinzemo ngama partying ibitsire kareka yo aratuje umusuzi aratuje ndamusuzi ndamubwira karinde umbwira ati munitwa pizo yavuze ngo wazabwisuzi Aba ikinnyi benshi nyuma yo kuva muri Cameroon. Yves yateye ivi. Kimenye Yves yateye ivi umunyezamu umugenzi w'umugabo wawe. Kapiteni wa AS Kigali Nsabimana yateye ivi. Jacques Tuyisenge yateye ivi. Ni benshi. Mwebwe ubukwe ni ryari? Ariko ndarumwe. Turacyari bato. Olivier nanga ari muto. Nase kubizura. Njye ndacyari muto. Ntabwo ndi ready. Ndagutererwa ibi. Ntabwo utwara muri stade. Akagutera ivi ntabwo uzabyemera. Wabyanga yatuvugishwe. Uyu ejo ahise kuvana hano mu kiganiro kita kujyana. Wabyanga. Aya ntango nabyanga. Ntango wabyanga. Bivuze ngo uri tayari. Yo. Bana we yo foto. Ntango wabyanga. Oya se wabyanga ra. Akareka. Ntango wabyanga. Kumuntu. Muntu abagwesheje icyubahiro rega. Ni ukuri. Ivura rikunda cyane. Ivi ubona. Oya ntago ari cyane. Kurya atari teye na mwangira. Nta kibazo. Nta kibazo pe. Ntabwo bigira intambara umukino wagushimishije mu mikino yose kwizera Olivier arimo ejo bundi turi hariya Cameroon umukino wagushimishije ni uwo ari cyane ndabyibukara urebye yose ntabwo nayikurikiranye reka twivugire uwakubabaje rero ubwo n'ubwo ntabwo umukino wanshimishije ni uwo bakinnye babona uwo kujya muri ari kimwe cyakane ubwo batsinda togo rabakino wa ndi gufana njyenyine mu rugo ndabyibuka mu rugo ahubwo bakunda imipira like ni filime akenshi ariko nyine njye yegoko na celebrate njyenyine uri supposed evening yo gusirebura urugo oya ntago ndi supposed kubera iki Nyeze ari noze fite ari sheya mfitemo sheya y'umuryango se sheya y'umuryango ubu miliyoni yazanye 9 ugiye kuzirya ndabizi se nimba aranazizanye ntabyo nzi kumbe barazibahaye oya ntazo babahaye none zo kuri urugo miliyoni bazanye abagore ku mafaranga yinjiye mu rugo mana yanjye ako bagore n'amafaranga ariko murabikunda abagore n'amafaranga aba ari ibibazo bikomeye cyane nta kibazo bamuha karite rouge mu buryo budasobanutse aho wari wicaye byari bimeze bite abanyarwanda bararize n'abatamuzi nabo batarahura nawe byari bibi ibintu byagaragaye ko iriya match yari ibabaje ngo wararize ntago narize gusa narababaye byari bibabaje reka twari dutsinzwe kandi ikindi na Jacques we bamuvunnye na match yari mbi mwaravuganye akimara kuva mu kibuga harya nabyibuka ra ntago byibuka ya ndamuhaye time nze kumuderanje mwavuganye ejo zindi kwaravuganye
abibanza eh telefone yange yazimye ifite ikibazo nako nyine ndumva nyuma yaho nagiye kinini cyace nta masaha menshi yaciyemo gukundana n'icyamamare nawe uri icyamamare ibyo bimeze bite comment abantu babaha famille urebye ntago ntago bizwi cyane abantu benshi babizi simbizi ko mbitekereza numva ko ntago ari ibintu babyoroshye nyine buri umwe wese abafite kwikontrola muri kariyeri arimo kugira ngo adahungabanya mugenzi we inshuti zawe ziramuzi inshuti zanjye zirabizi uzamwereka mu rugo ryari igihe nikigera Okay. Ibyo ngibyo ni sawa cyane umusuhuze kandi umubwire ngo turi proud nyine y'urukundo rwanyu Imana ibagende imbere bizagere kure n'ukuri murakoze cyane reka tuve kuri icyo ngicyo rero twigarukire muri kariyeri utekereza ko Rufonsi nawe akire gute kuba yarabonye igihembo ni ibintu byiza cyane kuko yaduhesheje ishema nk'abakobwa muri rusange yego yagaragaje ko ushoboza ubwenge uzubwenge zajya muri misi bwa ndori yaduhesheje ziko nibo bamere ngo nangiganye n'umuntu umwe atangira nseka kurinda ndege uzajya muri misi Rwanda iyi nase ni culture ni byure ndumva nawe yaduhesheje ishema nk'abakobwa muri rusange bitinya yerekana ko umukobwa ari ahantu yagera sibyo ikindi yongera duheshema nka timu yacu muturanye kuko urebye niho ya trendinze cyane ujya kuri TikTok ukamusangaho basuye mu tuvideo twe cyane cyane mu buto ya filime yakinye na kosene yakinye mu muturanye urabona ko ni ibintu byiza cyane narabikunze kandi felicitations kuri France byiza cyane afite na gahunda yo kudutamiza katwitegure ahubwo ni ryari tuzatamira vuba azohereze kuri momo ntago byemewe turategereje hanyuma turikongera tugana ku musozo urifuza kwibona gute muri kariyeri yawe muri uyu mwaka dutangiye ndifuza kwibona ahantu heza hashimishije nkaheshema umuryango n'abantu banjye bose muri makeya ibintu byiza byose niki wasaba abafana bawe rero ndabakunda cyane cyambere icyo nabasaba ni ukomeza kunshyigikira bankurikirana bakurikirana filime zanjye nyinamo icyo nicyo cyambere ni support ikomeye cyane hari izindi uri gukina amatara umuturanye na Natasha nazindi ari indi filime nakinyemo yitwa Kanji akundi yashize igihe kinini nizo ngizo gusa urebye ariko umuturanye niyo ndimo cyane yego wakoze cyane kuza mu kiganiro wakoze cyane ne wakoze kuntumira cyari cyiza mwakoze cyane kudutumira mu kiganiro cyane byose yaba kuvuga nzabivuga nabyo nzashyira muri titi nzahita guri poti singaho nibereye ko nabimenye ibyo bintu byose nzahita mbishyiramo data mujya mudukurikirana kuri Instagram ahandi hose mwakoze cyane hari Instagram yawe ni nadi rimwe _ Tony gusa uhita ubibona urasanga mu following ureba umuntu bahita bakwereka ngo fraud by Cassie Pizzo. Uhita umenya ko ari umuntu. Cassie Pizzo. Fraud by Kwizera Olivier. Fraud by Carabton Kibonke. Fraud by abantu b'ingenzi nyine ba hafi. Inshuti yawe. Uri hafi nkanjye. Sheri ndetse na Boss. Narufonzi. Uhita umubona ariho doctor. Ariho doctor. Uhita ubibona. Wakoze kuza mu kiganiro. Mwakoze cyane nawe kudutumira.
Yes. Hanyuma reka tumushimire cyane muganga nizere ko mwariyo n'ikiganiro. Ni filime umuturanye muyirebe hano hasi muyirebe musangize n'abandi. Hanyuma twicuye kuri Kasimbi Hotel hano hasa neza. Hari ibyumba byiza no gukorera inama ibirori ibintu byose bitandukanye ushakuruka wabuvuye muri Canada wabuvuye muri America wabuvuye Cape Town wabuvuye hose nta handi hano heza ushobora gusanga waruhukira nko kuri Kasimbi Hotel. Hano mu Kiyovu niho tuba twibereye nyine tumeze neza. Of course my name is Cassier Pizzo Kabu.